nshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho ngorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuza amahoro n'umutware ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ndi jewe, ngo wewe jewe, ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa, ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Kuri Imana arayizi bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefone, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Ntangiye nshimira Imana idahengeshanya kuduha ubutumwa, kandi namwe mbashimira kubwitange bwanyu bwo kubutega amatwi. Imana yampaye ubutumwa bwo kubabwira bwo muri no misi imperuka. Mukomeze mutega amatwi kandi mubwiteho, mubwitondere mutazatahukana zero mukarimbuka. Kandi igihe cyo gutaha kuba ari maso kirageze, n'igihe cy'akaga n'amakuba kubasinziriye nacyo kiratashe. Kuko Imana idukunda cyane, ari umubyeyi wacu wuzuye imbabazi n'impuhwe. Nicyo gituma yahagurukiye kutwigishiriza kugira ngo tumenye neza inzira izatugeza iwe. Ubushize twakomeje kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho kugira ngo budufashe kwitegurira guseruka imbere y'intebe y'Imana tudakorwa n'isoni. Ubushize ubutumwa twumvise bwari bushimikiye ku kuduhugurira kuba itorero rikwiriye kuba umugeni wa Kristo, umugeni umwizihiye mu gukurikiza impanuro zinyuranye zari zikubiye mu butumwa mwiyumviye, na cyane cyane aho Imana yaduhuguriye kurekera gukomeza gukorera ubwami tutazatahamo. Ibyo bitubujije mu kutubuza kurekeraho gusenga dusengana ibyaha, no kurekeraho kwibwira ko tumukorera kandi dukorana ibyaha. Imana irashaka gukorana n'abejeje, abana be nyakuri nibo bakwiye gukorera se, abandi nibabyihorere. Nta baterankunga Imana ikeneye, niko yavuze. Abatabashije gutega amatwi ubutumwa bwatambutse mushobora kubusanga kuri YouTube. Uno munsi ni cyumweru cya gatatu mbagezaho buno butumwa bw'Imana. Ubwo uno munsi bukubiye mu bice 9 mugiye kwitegera amatwi, kandi ubwo butumwa 9 bukurikira ubundi 10 twari tumaze kubagezaho mu biganiro bibiri byatambutse. Uno munsi rero turatangirira ku butumwa bwa 19. Ubutumwa bwa 19 buduhamagarira guca bugufi tukagarukira Imana. Uwiteka Imana yacu atuvugije muri amagambo ati: abantu babuze urukundo bikunda kurusha uko bakunda abandi. Nimwongere muce bugufi, mwabaye barebare murashaka kunsumba. Uwo ntabaye ababaye sinsubira kumubona, ndabagira neza nkababura. Nyamara mutarebye neza ibyo nabatije ngiye kubibambura bitari ngombwa. Murihana muca ku byaha, mukihana muca hejuru, mumeze nk'abahinzi baca hejuru urwiri. Abantu bagiye gutuma mbatera umugongo bitari ngombwa. Bamwe bazanwa mu ngoro yanjye no kumva amasezerano atarayabo. Amasezerano ni ay'abakiranutsi, ibiryo by'abana ntabwo nzabihimbwa. Ijwi ryanjye rigiye kuba ingume. Nkunda bankunda, kandi abanshakana umwete bazambona. Nimwubake ku rutare, mwe kubaka ku musenyi, kandi urutare ni Yesu Kristo.
abubaka ku musenyi amazu agiye guhirima. Muve mu byo murimo. Abantu bari mu byanjye bakina. Nimufate Imana nk'Imana, ntabwo ndi igikinisho. Nimufate Imana nk'umunyembaraga. Umuntu nzamumerera uko azamfata. Mureke gukora imirimo mibi, mwere imbuto z'abakiranutsi zivugwa mu Bagalatiya mu gice cyaho cya 5 kuva ku murongo wa 22 kugeza ku wa 26. Amashami atera imbuto z'abakiranutsi barayaca bakayatwika gasha. Abantu batari mu Mana bameze nk'agati gateye ku musozi kumye. Abantu bari hafi y'Imana nibo batoshe, bameze nk'igiti cyatewe ku mazi. Umwami Yesu niwe mutsima w'ubugingo, kandi umuntu nankorera ankurikire. Amen. Mwisomere ano majambo ari muri Bibiliya kugira ngo musobanukirwe kurusha. Musome muri Yeremiya mu gice cyaho cya 26, mwongere musome mu Bakorinto ba mbere igice cya 4 umurongo wa 7, musome no muri Yohana igice cya 12 kuva ku murongo wa 25 kugeza ku wa 26. Mwongere musome muri Yohana mu gice cya 12 kuva ku murongo wa 25 kugeza ku wa 26. Ubutumwa bwa 20 buraduhamagarira kugendana ubwenge. Uwiteka Imana yacu atuvugishije muri amagambo ati: birandambiye kubona abakizwa bubahiriza ibyo pasiteri runaka cyangwa undi mukozi w'Imana babwira kurusha uko bumviriza ijambo ryanjye. Ndashaka ko icyitegererezo cyabo ko kiba mu itorero ryanjye no muri Bibiliya, kandi tumenye yuko itorero ari Yesu Kristo, ari nawe mutwe w'itorero. Bwoko bw'ubwenge buke, ntimubona ko byose bizakurwaho kiretse ijambo ryanjye rizamaho iteka ryose? Rero ntimukizirike ku bizashira, ntimukizirike ku magambo atagira umumaro mubwibwa n'abiyita barokore. Ntimugakurikize imyizerere n'amahame y'idini runaka, ahubwo gerageza gukurikiza ijambo ryanjye. Iryo jambo ryanjye rikubiye muri iri hame ko kubw'urukundo mbafitiye naboherereje umwana wanje Yesu Kristo w'ikinege. None kubw'ibyo mbasabye gukundana, kuko ijambo ryanjye rikubiye mu murimo umwe gusa wo gukundana. Mwuzure urukundo, nirwo ruzabashoboza byose, kuko muzababarira, muzagira impuhwe, mufashe abandi, kandi muzabakorera mubatabare. Mu by'ukuri mu rukundo niho habonekera ubwiza bwanjye n'ubumana bwanjye bwuzuye. Ntimukabeho mu buzima bwo kwizirikana ku mahame yo muri ino si abakandamiza, hanyuma bigatuma mutekereza ko kubana nanjye ko bigoye kandi ko harimo imibabaro. Hamwe nanjye nta mibabaro iriho, kuko ni ubuzima bw'urukundo hagati yawe nanjye. Nyimba wumva kuri wewe kunkurikira bigoye, banza ufate umwanya wibaze nyimba uri ukurikira njyewe cyangwa abantu mu myemerere yabo. Mube abaziranenge, na cyane cyane mube abanyabwenge mu kwizera no mu byo mukora byose. Amen. Musome ano magambo ari muri Bibiliya. Musome muri Matayo mu gice cyaho cya 15 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 20. Mwongere musome muri Yeremiya igice cya 28. Musome no muri Yohana igice cya 14 kuva ku murongo wa 21 kugeza kuri 30. Ubutumwa bwa 21 buduhamagarira kwa amaso kuko burenda guca. Uwiteka Imana yacu atuvugije muri aya magambo ati: harageze ko buri wese anyizirikaho, kuko imiraba iraje. Kubatekereza ko bino ndi kuvuga byamaze kuvugwa kenshi, nibyo bavuga ukuri, ariko nuko mudashaka guhinduka. Kuko ku bwanyu mwibaza ko muzabona umwanya, ko hazabaho ejo ho gukora kirya na kiriya, ho gukosora ibitameze neza, amaherezo ko hazabaho umwanya wo guhinduka. Kandi muzi ko nk'uko ijambo ryanjye ribivuga, imperuka izabagwa gitumo.
icyo gihe nta ejo hazaba hakiriho kugira ngo mukosore ibyo mutari bwicuze. Mwicishe bugufi munkurikire mube intwari, kandi mukure muri mwe ibidutandukanya, kandi mube abo mugomba kubabo. Ntimugasunikire ikintu na kimwe ejo, murebe imbere muhangare byose. Uko muzarushaho kurwanya ingeso mbi zanyu, niko muzarushaho guhinduka. Ndi Imana y'imbabazi. Igihe cyose mumpindukire n'umutima w'ukuri utaryarya, mbabarira ibyaha byanyu byose, kuko muri Yesu Kristo mufite ubaburanira. Muba abana bumvira mu byo muzi. Ubushake bwanjye bwose buri mu ijambo ryanjye. Ntimugapfushe ubusa iminsi yo kubaho kwanyu. Mwibaze umumaro mumariye ngewe muremyi wanyu. Mfitiye imigambi buri wese. None se muriho mukora uko mushoboye kugira ngo umugambi wanjye mbafiteho usoze? Umuntu wese afite ikibanza cye mu bwami bwanjye, kandi agomba kungirira umumaro, kuko mwaremewe kunkorera. None se unkorera n'umurava n'urukundo? Uriho usoza intego y'ubuzima bwawe yo kwicanga nanjye? Nimba atari ko bimeze, banza uhagarare utuze, uhagarike ibyo uriho urakora, ubanze usubire gusabana nanjye, kugira ngo nukomeza urugendo uzamenye neza kuri mu nzira naguciriye. Ntugapfushe ubusa umwanya wawe n'imbaraga zawe ku bintu bitazakugirira umumaro mu buzima bwawe bw'iteka ryose bwo mu ijuru. Shyira imbaraga zawe zose mu kurangura umugambi waremewe, kuko buri wese yaremewe kubaka ubwami bwanjye. Kandi wubaka ubwami bwanjye ufite umutima wejeje, uri umuziranenge, kandi warikuyemo ubugome bwose. Icyo gihe icyubahiro cyanjye kizaba kuri wewe, kandi isi n'ijuru bizahamya imirimo yawe myiza. Abantu benshi baracogoye, bamwe basubiye mu byo bari bararetse, basubiye kwivanga n'abanyamahanga nka Efurayimu. Amasengesho y'abera yabaye make. Abantu benshi bararangaye, barahuze nari mbakeneye. Abantu bagiye kuzira kubura ubwenge. Bagarukire aho bageze. Mureke gukomeza kurongotana nk'impumyi zitazi iyo zija. Nanyuze mu bahanuzi, nanyuze mu bavugabutumwa, nanyuze mu baririmbyi, ariko ntimwumva. Ariko uwanga kumva, inkota y'Uwiteka iramubanguriye. Mumpindukirire, ndabategereje. Mpagaze mu mayira abiri, mbategeye amaboko. Mwarayobye, mwibereye mu nzira nyabagendwa ijana abantu kurimbuka. Murangariye iby'isi, bimeze nk'uburabyo bugiye guhunguka. Igihe kirageze kandi kirasohoye, ngo amagambo navuze nze kuyakurikiza yose nyasoze. Amen. Mwisomere ano magambo ari muri Bibiliya, mukomeze gusobanukirwa. Musome ibaruwa rya mbere rya Yohana igice cyaho cya kabiri cyose. Musome igice cya 18 muri Matayo, muri Yesaya igice cya 13, Abakolosayi igice cya 3, Yeremiya igice cya mbere, muri Luka igice cya 16, Sofoniya igice cya kabiri, Yuda igice cya mbere. Muri Mariko igice cya 16 kuva ku murongo wa 17 kugeza ku iherezo. Musome muri Ezekiya igice cya 20. Musome muri Luka igice cya 12 kuva ku murongo wa 13 kugeza kuri 21. Mwongere musome muri Zaburi igice cy'ijana na 48. Musome no muri Yeremiya igice cya 31 kuva ku murongo wa 27 kugeza ku wa 28. Ubutumwa bwa 22 buduhamagariye guhagarara kigabo kugira ngo tutazaneshwa. Uwiteka Imana yacu atuvugije muri aya magambo ati: kubera iki bibagora kwemera ko nshobora guhindura byose, ngahindura ubuzima bwanyu n'imitekerereze yanyu? Aya ni amategeko ahari kuva isi kiremwa. Umuntu asarura ibyo yabibye.
unyumvira nanjye nzamwumvira, utamvaho nanjye sinzamuvaho. Abankunda nanjye nzabakunda, nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazambona. Abanyishingikirijeho nibo ngiye kuzamura, abanciriye bugufi nanjye nzabacira bugufi. Abanshize hejuru nanjye nzabashira hejuru, abanshize imbere nanjye nzabashira imbere. Abo nahaye bakanyungukira nanjye nzabongerera, uzampa nzamuha, uzanyima nanjye nzamwima. Abiyobagiza ntibazigera bankubita ijisho. Mureke kwishingikiriza ku by'isi no ku bwenge bwanyu, muhindukire nk'uko Ezekiya yampindukiriye. Abantu ibyago bigiye kubasoreraho kubera kutanyumvira. Bumva ngo niko byahoze, ariko ndabinginze ngo nimuhindukire, nimunyumvire. Dore inkota yanjye yururutse yo kurya abanyabyaha. Abantu bashaka kumva uko mvuga, ntibashake gukora ibyo nkora. Hari ibyo ngiye gucucumira munsi y'ibirenge byanjye. Mwanzu y'abagome mwe, no kurimbuka muzarimbuka. Abantu bakereza ibyanjye basa naho batumva, bagashaka gutega amatwi ibyanjye badashaka kubyumva no kubyumvira. Mumenye ko ntakorana n'abatumva ibyo barimo. Nimuhindukire mbateze ibiganza byuzuye impuhwe. Aka ni agahe natanze k'imbabazi. Muturane nanjye, umutima wanjye urashaka gutura muri mwe. Igihe cyo gukoza isoni no gutambagiza kiraje. Abantaye nzabakoza isoni. Hari umugabane w'abazaguma kwa se, ariko inzererezi zizarimbuka. None ni kuki mushishikara kubiba imbuto mbi, cyangwa mugashishikara kuvanga imbuto mbi n'inziza? Mwibwira ngo nzabona inziza gusa, kandi birazwi ko imbuto mbi itera n'inziza kubora. Rero ntimwihende ngo nimukora ibyiza ku munsi wa mbere, noneho ku munsi wa kabiri mukararaza abandi ngo nzakwitaho gusa ibyiza mwakoze ku munsi wa mbere. Mu kwizera no mu byo mukora mugomba kuba abantu badahindagurika, kandi uko kudahindagurika muzabihabwa n'imbaraga z'ijambo ryanjye. Ndabona muri bamwe ubwo bushake bwo gukora ibyiza. None se ni kubera iki mutabigeraho? Kubera iki bane banjye ibitekerezo byanyu bitabagumamo ngo mubigenderemo? Nuko amasengesho yanyu aterekeza ku bushake bwanjye, ahubwo yerekeza ku byo mwipfuza mwebwe ubwanyu. Ibyo mwipfuza ku giti cyanyu nta mumaro n'umwe bimariye, ahubwo ikimfitiye umumaro nuko mwipfuza ko ubwami bwanjye buza mu kubahiriza amategeko yanjye. Icyo gihe nzabahezagira, atari ukugira ngo mwirate mwishire hejuru, ahubwo kubera ko mwagumye mu nzira zanjye. Mukomeze mwicishe bugufi, kuko mu iherezo rya byose nijye nkora byose kugira ngo mwe mugeze aho mugeze. Ndashaka ko buri wese yihererana nanjye akambwiza ukuri, gutyo tuzabasha gusabana, kuko nkeneye uko kuri kuva muri mwe. Musenga mumpimbaza, kandi mu mitima yanyu harimo imibabaro. Muyingaragarize, hanyuma mubone kumpimbaza. Mujye mujyajyana ubwanyu, ntimukandyarye, sindi umuntu nkamwe. Abo bapingayi bahagaze mu byanjye babesha, ngiye kubaruka. Abakorera ibihembo mu murimo wanjye ngiye kubigizayo. Abankorera by'ukuri ngiye kubahemba. Mwongere kwibuka kunkorera mufite urukundo. Bamwe banshimisha iminwa, ariko imitima yabo indi kure. Abandi bandutishije abana babo, abandi bandutisha abagabo babo, abandi bandutisha abagore babo, abandi abavandimwe babo, abandi bandutishije ibintu. Nyamara mumenye ko nta mwizerwa yangana nanjye. Ndabizi kuko ari nge wabaremye. Ntacyo mwampisha, kuko soma no mu mitima yanyu. Namwe musome mu yanyu mwimenye, mumenye n'ibyabananiye. Uzanesha n'uzaba yaricishije bugufi, akemera amakosa ye,
kandi akanyura mu bigeragezo yicishije bugufi. Ni umuntu azahora yisuzuma kuri za kamere ze. Uwo ni we uzimana ingoma yanjye nanjye ubuziraherezo, kuko azabonera ubushake bwanjye mu mbabazi zanjye n'urukundo mufitiye. Mumbere umucyo bane banjye, mwigarurire isi, muvavanure n'ibibi. Ntimugaceceke imbere y'ibinyoma, kuko mufite umwuka wanjye wera, kugira ngo utandukanye amahame y'amadini mabi n'ameza, kugira ngo umenye ubuhanuzi bw'ibinyoma n'ubw'ukuri. Utabibasha nuko atambindukiriye by'ukuri. Ntimugakurikire umuyaga, ubakira ubuzima bwanyu bwose kuri nge. Mujye mwibaza buri munsi nimba ari ugushaka kwanjye muriho murangura cyangwa ukwanyu. Mubabera n'abaziranenge, kuko buri munsi muba muriho mwiyubakira ubuzima buzahoraho iteka ryose. Amen. Imana yampaye ano magambo ari muri Bibiliya kugira ngo muyisomere, mukomeze musobanukirwe. Musome muri Yakobo igice cya 3 cyose, mwongere musome muri Luka igice cya 7 n'icya 12, musome muri Petero wa 2 igice cya 1 umurongo wa 2, musome muri Mariko igice cya 4, muri Matayo igice cya 16 kuva ku murongo wa 24 murangiza icyo gice. Mwongere musome muri Matayo nyene igice cya 7 kuva ku murongo wa 24 none icyo gice mukirangize. Mwongere musome muri Matayo mu gice cyaho cya 25, musome mu Baroma igice cya 8, muri Zaburi igice cy'ijana na 47, mu Migani igice cya 3, muri Yesaya igice cya 12, mu Bagalatiya igice cya 5 umurongo wa 16. Mwongere musome mu Bagalatiya igice cya 6 cyose, musome no muri Yohana wa mbere igice cya 4 cyose. Mumenyesha iby'ibi bihe, nafashe n'umwanya ndaguhamagara. Mumenyesha iby'isarura, mubwire iby'ubwami ko bwegereje. Witegure umese ibishyura byawe. Imvura iracagwa muri ya mihana, izuba riracarasa, ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima, kuko ubwami bw'Imana bwegereje. Witegure umese ibishyura byawe. Ubutumwa bwa 23 buduhamagarira guhitamo neza kandi tugahagarara neza mu byo twahisemo. Uwiteka Imana yacu atuvugije muri amagambo ati: ubu birahagije ko hari abantu bahora barira, bitotomba amanywa n'ijoro badatuza, ko hari abantu bahora bahamuka kuko ubuzima butababereye uko babutekerezaga, hama bakampindukirira bazi ko ubwa mbere ari nge nabateye ayo magorwa yabo yose barimo. Ubwa kabiri bakampindukira kandi bibwira ko ntacyo nshoboye ku mibabaro yabo. Ariko nge narabaremye, mbaha n'uburenganzira bwo kuyobora ubuzima bwanyu. Nimwe mwigenga mu ngamba mufata, kandi amahitamo yanyu abafiteyo ingaruka nziza cyangwa mbi. Agaba n'amashami akera imbuto ziyobora ubuzima bwanyu, zikayobora guhitamo kwawe mu minsi iri imbere, zikayobora imyitwarire yawe n'ibyo ukora mu bo mubana no mu bo muhura bose. Umuntu wese afite mu biganza bye kazoza ke. Nimwamara kumva ibyo mukora byose muzabikorera kubona ubuzima buhoraho. Ndi Imana so wanyu, kandi muri nge nta kwicuza kubaho, kandi igihe cyose muri bugufi bwanjye
ngwanana namwe kugira ngo imigambi yanyu ibazanire ibyiza gusa, kugira ngo mutazahava mwicuza, kuko muri nge nta kwicuza kubaho ngo umuntu asigare yibaza ngo iyo mbimenya. Hagarika rero kwitotomba kwanyu kose, mube abubatsi b'ubuzima bwanyu, ariko mumenye neza ko ibyo mubaka byose ko mubyubakira kuri nge, ko ari nge mbabereye umusingi. Ntimube abapfapfa ngo imbaraga zanyu muzimarire kwirukanga inyuma y'umuyaga. Nimuve mu byo murimo. Ndimo mbwira abo nkunda ngo baje mu byanjye, ubwami bwanjye buragarutse. Mugume ku birenge byanjye, muba ariho muyicarira. Uri hafi yanjye azamvanaho ubwenge, umunezero n'ijambo ry'ubwenge. Mube abanyabwenge mu byo mukora. Nimukorana ubwenge n'urukundo, nanjye nzashimishwa no kubayobora, kuko umunyabwenge antega amatwi agakurikiza ibyo mubwiye. Umuntu urangwa n'urukundo arankunda, kandi nta kintu akora kingwanya. Musengere kubasha gusobanukirwa no guhitamo neza, kugira ngo iyi si itabamira. Kandi mu kwizera no mu byo mukora mugomba kuba abantu badahindagurika, kandi uko kudahindagurika muzabihabwa n'imbaraga z'ijambo ryanjye. Abantu bashaka iby'uwo mwanya. Nkorera igihe, sintinda kandi sinihuta. Abantu baracogoye, babuze urukundo, bananiwe gutegereza, bariho baturaguza imitura. Abantu nabagize imizabibu, none babaye indibu, barurira abandi. Abana banjye bagomba kurangwa no gusosera abandi. Amen. Musome ano magambo ari muri Bibiliya, arabasobanurira kurusha buno butumwa. Musome muri Matayo igice cya 7 cyose. Musome Abakolosayi igice cya 3. Musome muri Mariko igice cya 12. Mwongere musome muri Yohana wa mbere igice cya 4 cyose. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 7 kuva ku murongo wa 24 kugeza ku wa 31. Musome muri Zaburi igice cya 22. Mwongere musome Abaroma igice cya 13 n'icya 14. Musome na Yohana igice cya 13. Mwongere musome no muri Petero wa 2 igice cya 2 cyose. Ubutumwa bwa 24 buduhamagarira kuba abasirikare babereye umurimo wo gutegura umuzo w'umwami wacu Yesu Kristo. Uwiteka Imana yacu atuvugishije muri amagambo ati: ubu butumwa bugenewe ubwoko bwanjye, bwo naho nabuhaye ubutware ku bintu byose, bushishikara kumva ko butwagwa nabyo, kandi bakababazwa n'uburemere bwabyo. Ubwoko bwanjye bugomba guhagarika kwiyobora, bukantega amatwi. Ubwoko bwanjye bugomba guhaguruka nk'abasirikare, bugafata isi bukayiyobora, kuko ni iyanyu. Mugomba gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanyu. Ubwoko bwanjye bumariye iki? Mushyiramo imbaraga zose kugira ngo mugere ku ntego y'ubuzima bwanyu. Ubushake bwanyu mubunyegurire, noneho twicange, kuko atana kimwe nabasha kubima kugira ngo mbanezereze, kuko umunezero wanyu niwo wanjye. Shaka buri wese mu kibanza cye icyo namuteguriye, icyo namuremeye, kandi nshaka ko umutima wa buri wese umpindukirira kandi wesheje, utagatifujwe. Ibyo bintu bibiri nimubyubahiriza, niho muzambera abasirikare, niho muzakorera ubwami bwanjye, mukagira uruhare rukomeye mu muzo w'umwami Yesu Kristo. Mugomba kureka gukomeza guhubangana no kugira ubwoba imbere y'akazoza kanyu n'ingamba mufata, kuko ibyo bituma mudatera intambwe muje imbere. Mukomeza kwiyobora mu bitekerezo byanyu, muhora mwibwira ngo ngomba gukora kino cyangwa kiriya. Ikibazo cya mbere mugomba kwibaza ni ukumenya nimba umuyobozi wanyu nawe ari byo ashaka, kuko musangiye inshingano na Yesu Kristo. Mugomba rero kuba muri kumwe nawe kandi mwiteguye kuyoborwa nawe. Nimba mutujije ibyo byangombwa bibiri,
muri mu mubare w'inzererezi, muri mu mubare w'abatazumva impanda kandi bari ku rutonde rw'abazazamuka. Mwisuzume kugira ngo mumenye neza koko ko muri ku rugamba. Uzuza isi urukundo niwo murimo wanyu. Ndaje nimukorane umwete, ishyaka n'ubwira. Abenshi bacitse intege, abandi baza bakurura ibirenge. Abakurura ibirenge ntibazambona. Mwiyongeremo izindi mbaraga z'ubutwari. Abari intwari baracogoye, abantegereje nibo bazambikwa imbaraga, nibo bazanesha. Dore ndaje, dore ndiyiziye. Naboherereje abahanuzi, nabohereje abavugabutumwa, mwanga kubumva. Ijambo ryanjye mwaritewe umugongo. Mwahindukira abantu n'ibintu. Abantu bariho batoragura, ntibariho bampanga amaso. Mugire ukwizera gushasha. Utizera ntanezereza Imana. Ibyo mukora byose mutagira kwizera ntabwo bingeraho. Ndi kubara abantu banjye nkababura, banteye umugongo. Nezezwa n'abafite umutima unshaka, bagambira bagasoza. Nezezwa n'abakora ibyo nshaka. Bamwe bakora ngo bagaragare. Inyungu zabo nizo bakorera, nizo bashitse imbere. Abantu banjye babaye inyangaguhanwa. Bongere biyuzuze nanjye bundi busha. Bamenyereye ibyanjye kandi ibyanjye bitamenyerwa. Abenshi ni impumyi, abandi bakorera mu mwijima. Hariho abatarihana neza ngo bagere ku musaraba. Abenshi bameze nk'abari mu nzu y'imbohe. Benshi bari kurwana ariko ntibazanesha kuko barwana badakijijwe. Abenshi bari mu isiganwa ariko ntibazanesha kuko badakijijwe, batazi niyo baziganirwa bagana. Nimukomeze inzira y'ukuri n'amahoro. Ndi Uwiteka, niyemeje kubana namwe nimwabana nanjye. Niyemeje kubakorera nimunkorera. Niyemeje kubana n'urubyaro rwanyu. Niyemeje kuba mu gihugu cyanyu no mu miryango yanyu, nimuba mu mwana wanje Yesu Kristo. Amen. Musome ano magambo ari muri Bibiliya, mukomeze musobanukirwe. Musome Abefeso igice cya 6 cyose. Mwongere musome Abakorinto ba mbere igice cya 13. Musome Nehemiya igice cya 2 cyose. Musome Ezekieli igice cya 13. Musome muri Maraki igice cya 3. Muri Luka igice cya 2 n'icya 12. Icya 12 musome kuva ku murongo wa 13 kugeza kwa 21. Mwongere musome mu Itangiriro igice cya 32. Abakolosayi igice cya 3. Abaheburayo igice cya 12. Abaroma igice cya 11. Abakorinto ba mbere igice cya 2 kuva ku murongo wa 1 kugeza kwa 6. Musome muri Yohana igice cya 16 kuva ku murongo wa 4 kugeza ku wa 8. Mwongere musome muri Yobu igice cya 22. Mukure ku murongo wa 21 murangize icyo gice. Mwongere musome muri Zaburi igice cy'ijana na 25, icya 23 n'ikijana na 23. Ubutumwa bwa 25 butwibutsa ko Imana ari Imana imwe rudende, ko nta yindi baho, kandi ko ariyo yaremye byose. Ubu butumwa ijambo nyamukuru butubwira, buratubwira ngo muneshereza mu bitekerezo, kandi mu bitekerezo niho munesherezwa. Uwiteka Imana yacu aratubwiye ati, ubutumwa bugenewe abantu bose bo mu isi yose. Ni ubutumwa butangariza bose ko ndi Imana imwe rudende, kandi ko ari nge mwami w'ibiriho byose, ibiboneka n'ibitaboneka, kuko ari nge wabiremye. Mutakaza umwanya munini muriho muribaza ku buzima, kubera iki, gute, kandi mu by'ukuri atanyishu muriho mubishakira. Ni ibitekerezo
bidafashe muriho musimbuza ikigenga kikayobora ubuzima bwanyu. Ndarya iki, ndakora iki ku mugoroba? Ntabwo ibyo bibazo byanyu mubyinjiza mu bwonko bwanyu ngo mufate umwanya munini wo kubitekerezaho neza. None se mubona mwakwizera kubibonera ibisubizo gute mudafata umwanya ukwiriye wo kubitekerezaho? Ubutumwa bugenewe abemera n'abatemera. Abambere banezerezwa n'ibyo bamaze kugeraho, ntibifuze guhora batera intambwe, noneho bagatuma imirimo yanjye iba mito, simbashe gukora ibyo nashaka gukora. Kuko ndi mukuru nsumba ibyo umuntu ashobora gutekereza byose. Hamwe nanjye mushobora byose muri mwe. Ikibazo nuko ikibanza cyanjye muri mwe ari gito. Ikibanza kinini mwacihereye ugushidikanya, kwibaza kuri kazoza kanyu, mwacihereye ibitekerezo byanyu byo kwihugiraho. Aho ngomba kwicara nk'umwami ni mu bitekerezo byanyu, ni mu mitima yanyu, kuko ndi uruhande rwiza muri buri muntu. Ndi imbarutso y'imbabazi, kuko muri iyo mibanire n'ibyo naremye byose byisobanurira. Ndi urukundo, ndi imbabazi, ndi impuhwe, ndi umuziranenge, ndi ubwenge, ndi ubwitonzi, nishyira mu mwanya wanyu, nkabumva mwese, ndi imbabazi n'ibyishimo. Ndi byose kandi ndi kimwe cyose muri ibyo byose. Munshake muzambona, kuko mberaho si icyarimwe. Ntabwo mushobora kumbura. Mumbe bugufi mu bitekerezo, mu mvugo no mu ngiro, mbasukire ku mbaraga zanjye. Igituma abantu bananiwe ntibari bugufi bwanjye, nta mbaraga zanjye bagira. Ngiye kururuka gushimira no kugaya. Dore abantu banyise mubi ntari mubi. Bavuga ko batambona kandi bambona. Ineza yanyu igaragarire bose. Nje guhemba kandi abadakonje ntibanabire, ntibazahembwa. Muhagarare ku ntego y'ubuzima bwanyu, niho umugambi w'Imana kuri mwe uzabahishurirwa. Nimugendera mu mugambi wanjye muzanesha. Amen. Imana iduhamagariye gusoma n'amagambo ari muri Bibiliya. Musome muri Yohana igice cya 10 cyose. Mwongere musome Zaburi igice cya 82. Musome Abafilipi igice cya 2 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 18. Musome muri Mariko igice cya 13 kuva ku murongo wa 12 kugeza ku wa 18. Musome mu Bakorinto ba kabiri igice cya 13. Musome Timotheo wa mbere igice cya 13. Musome Abaroma igice cya 14 kuva ku murongo wa 22. Murangize icyo gice. Mwongere musome Abaroma igice cya 10 kuva ku murongo wa 5 kugeza ku wa 12. Musome n'ibyahishuwe igice cya 3 umurongo wa 20. Ubutumwa bwa 26 buduhamagariye kugira ubuntu. Uwiteka Imana yacu atuvugije muri amagambo ati: ubuntu nukwibwira kandi ukemera ko undi muntu, yaba umuturanyi wawe, yaba umuboyi wawe, yaba umukozi wawe cyangwa umugaragu wawe, yaba umwanzi wawe, yaba umugabo cyangwa umugore ukubura mu muhanda, yaba umuhereza uguhereza ifunguro, ko bafite amarangamutima nk'ayawe, kandi ko bashobora kuba bafite umutima woroshe kurusha uwawe. Kugira ubuntu nubwo bushobozi bwo guhora uvugisha abantu neza, ukababwiza ubugwaneza. Gerageza guhorana ibitekerezo byiza ku bantu bose, kugira ngo mbashe kwicara nk'umwami mu mutima wawe. Nimufashanye kuko mwese muri byaremwe nanje, kandi mpamagariye buri muntu naremye kumpa ikibanza mu mutima we. Mube mukwiriye kwitirirwa izina ryanjye, kandi ubu ndashaka ko ikimenyetso cyanjye kibabaho, nacyo ni urukundo, kandi nirwo nanjye naje kubaha. Nimukundane kuko hari urukundo, nta kibi kiharangwa. Ikibi nta kibanza kiba kigifite. Abantu benshi bashobora guhakana ukwemera kwawe,
bagahakana imyizerere yawe, ariko nta wabasha guhakana imbuto z'urukundo rwawe. Kuko muzanzanira benshi, muzahindura benshi kubw'imirimo myiza mukora. Mureke ndabiyoborere kugira ngo buri wese asoze ubushake bwanjye. Ubu ni ubutumwa nguhaye. Bwandike kandi ubuvuge kandi wongere ubuvuge, kuko ukubohoka kw'abari mu isi yose kuraje, kandi uzabirebesha amaso. Nta mategeko menshi nabahaye, mu iherezo rya byose nabahaye itegeko rimwe risa, nimukundane. Kunda buri muntu nk'umuturanyi wawe, nk'uwo mubana, nk'inshuti yawe. Mwubahe, umufate nk'uko nawe wifuza ko abandi bagufata. Amasengesho mukora mutagira urukundo ntabwo nyitaho. Imbuto mugomba kwera niziturutse mu rukundo. Mube indorerwamo z'uburyo Yesu Kristo yabakunze, mube indorerwamo z'uburyo Yesu Kristo yari ameze. Nuko nabasigiye umwuka wanjye wera ngo bayobore, ariko hakwemera kuyoborwa nawo, muhera mu mico n'imiterere yanyu yo mu isi, mukibagirwa iby'umumaro biruta byose. Mukundane, muzagendera hejuru ya byose, kandi muzashirwa hejuru. Mukundane, ikibi kizabahunga. Mukundane, muzasa nanjye. Urukundo nirwo rudushoboza kubabarira. Ni mu gusaba imbabazi mu kubabarira abandi, no mu kwibabarira mwebwe ubwanyu muzagera ku rukundo nyakuri rutagira inzigo n'inzika mugirira abandi. Nimba kuva ubu umutima wawe utari mu rwango, ishari, inzigo, gusebanya n'ibindi bibi nk'ibyo, umutima wawe uzuzura urukundo. Kandi kuva ubu muzagire ibitekerezo byiza kuri buri muntu muzahura. Nimukize imitima yanyu. Genda ubabwire ko nkunda ukunda abandi. Uwamamaza izina ryanjye ategerezwa gukunda abanjye. Ntabwo wakunda ijambo ryanjye ukansenga ufite utanezererewe, ufite uwufitiye ishari. Kandi ishari ntushobora kurigirira uwo mutabana, ntushobora kurigirira uwo mutari kumwe. Bane banjye, ndababwira ko urukundo rwonyene ari rwo ruzabakiza. Ukuri konyene niko kuzababatura, kandi imbabazi nizo zizababohora. Nimwemere kandi mwizere ko nazanywe no kubakiza, ntazanywe no kubacira urubanza. Namwe mugiriye gutyo abantu nkamwe. Yesu yaragutsindishirije, akugenera kuzaba mu bwami bwe, kuko yagutoranije akaguhamagara. None nawe ubu ibaze icyo uri gukora kugira ngo ubwami bw'Imana buze kuri ino si, kugira ngo abantu babone agakiza, noneho umwuka wera uzaba ari wo ubayobora. Kuko ubutumwa bw'Imana Yesu yazanye mu isi ni ukubwira abantu ngo nimukundane. Iri ni ryo tegeko rizahindura ubuzima bwawe, noneho n'abandi bahindurwe n'urukundo rwawe, nabo bamenye urukundo, bazabashe gukunda ibyaremwe n'Imana byose. Amen. Musome ano majambo ari muri Bibiliya, mukomeze musobanukirwe. Mwongere musome mu Bakorinto ba mbere igice cya 13, Abafilipi igice cya 3, Abefeso igice cya 6, musome muri Matayo igice cya 5, icya 6 n'icya 7. Mwongere musome mu Bagalatiya igice cya 5 umurongo wa 22. Musome muri Yakobo igice cya 2. Musome no muri Petero wa mbere igice cya 3 kuva ku murongo wa 8 kugeza kwa 12. Musome mu Baroma igice cya 4, mu Baroma nyene igice cya 12 n'icya 8 kuva ku murongo wa 28 kugeza kwa 30. Ubutumwa bwa 27 bugenewe ababyeyi b'abamama. Imana ivugishije abamama muri aya magambo iti: mube maso hatagira ibibi bibinjirana. Mwihane mwiyeze kuza imbere yanjye, nimukaze mubigira umuhango.
muze muza kunsanga mwejeje, abaje bejeje nzabatabara. Imbere yanjye naho gukirira saho gupfira. Ababyeyi mube maso, munyegere nanjye ndabegereye. Musengera abana banyu n'abatware banyu. Mube maso musengera abana banyu b'abasore. Satani agiye kubatwaza igitugu, kandi abazagenda ntibazagaruka, abazasigara n'abasengerwa. Nimugabanye ibiryo musenge, nimube maso muririre igihugu cyanyu, nanje nzabatabara. Ndabizera ko mwabikora. Ndi Uwiteka yavuganye namwe, kandi imfundiko ni yanyu. Mumenye ko itorero ari abagore, kandi igihugu kiri hejuru yanyu. Abagore nimugire ububyutse, mubere maso ingo zanyu, itorero ryanjye n'igihugu cyanyu. Nimukore ibiterane by'abagore, nimuve mu bunebwe mbatabarira igihugu. Abo nemeye n'abagore, nimwiteho umurimo wanjye, mugire urukundo, muharanire gukora imirimo yo kwizera, mube maso dukorane. Abumvise ano magambo nimuyakwize hose, mbatabarira igihugu. Abagabo n'abasore ntibabishoboye, abagore bonyene nibo babishobora. Musengere ubugingo bwanyu, musengere imitaka yanyu. Ibicumuro by'inyongobeza bugingo bigiye gusingira bamwe muri mwe. Munyegere mube maso. Amen. Musome ano magambo ari muri Bibiliya kugira ngo mukomeze musobanukirwe. Musome igitabo cya Rusi cyose n'icya Esther. Musome muri Samuel wa mbere igice cya 25 cyose. Musome mu Bakorinto wa mbere igice cya 7. Musome no mu Befeso igice cya 6 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 9. Musome mu Bacamanza igice cya 4 n'Abefeso igice cya 5 kuva ku murongo wa 22 kugeza ku wa 33. Mwongere musome mu Migani igice cya 10 umurongo wa 4. Nariho mbagezaho ubutumwa bw'Imana buduhamagarira gukomeza kuba maso no kugira ubwenge mu ngamba dufata, tukita ku mahitamo yacu twisunga Yesu Kristo, akaba ari we twubakiraho ubuzima bwacu, hakubwubakira kubihuha n'ibinyoma by'abantu bamwe biyita abakozi b'Imana kandi atari bo. Imana iradusaba muri buno butumwa kudahindagurika, ahubwo tugahagarara kigabo, tukaguma mu byo twemera. Imana iradusaba kuba abanyabuntu, tukarangwa n'urukundo aho turi hose. Mu butumwa dusorejeho, Imana yagaragarije ababyeyi b'abamama kwishaka gukorana nabo, kuko isanga ari twe dushoboye kuruta abagabo n'abasore. Amen. Imana rero ikomeze iduhane umugisha, kandi ndabinginze kugira ngo ubu butumwa mwumvise ntimubugire ubwanyu mwenyene, ahubwo mubugeze ku batabwumvishe. Uwiteka Imana yacu, Data wa twese wo mu ijuru, ndagushimiye kuko wahagurukiye kutwigishiriza kugira ngo urangize imikino twarimo twebwe abana b'abantu. Wavuze yuko abenshi barangariye iby'isi, abenshi bakurutishije abana b'abantu. Mana igira neza, abenshi bakurikira amahame y'amadini n'ibyo abita abakozi b'Imana bababwira kurusha uko bakurikira ijambo ryawe riri mu gitabo cyawe Bibiliya. Data wa twese wo mu ijuru, ndakwinginze kugira ngo uduhe ubwenge kandi udufungure amaso, kugira ngo tubashe gusobanukirwa ukuri n'ibinyoma, kugira ngo tubashe gusobanukirwa ubushake bwawe, ubwacu n'ubw'abana b'abantu nkatwe, kugira ngo uwera wa Isirayeli iminsi yo kubaho kwacu kose dukurikize ubushake bwawe. Niho tuzabasha kubana nawe, tukagendana nawe, ukazatugeza iwawe, tukazabana nawe ubuziraherezo iteka ryose. Amen. Ibi byose rero turabigusabye Mwami w'amahoro,
mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. sinazamuye ijwi ryanjye hejuru mumenyesha iby'ibi bihe, nafashe n'umwanya ndaguhamagara mumenyesha iby'isarura, mubwira iby'ubwami ko bwegereje, witegure umese ibishyura byawe. Imvura iracagwa muri ya mihana, izuba riracarasa, ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima, kuko ubwami bw'Imana bwegereje, witegure umese ibishyura byawe. Ibihe bizashika abami bahinduke, abantu benshi bazibagira rya jambo ry'imfatiro z'isi. Wibutsa abasigaye begereye ya ntebe, bitwaje intwaro zose z'ukuri, tuzamuke wa musozi wera. Za nzandiko zo kuguhugura waribagiwe urazita, ariko kubw'urukundo nkigukunda wandikira urwa kabiri, mubwira iby'ubwami ko bwegereje, witegure umese ibishyura byawe. Ko tumeze nk'ibisukwa ku bw'icaniro, kuko n'igihe cyacu gisohoye. Ibihe bizashira abami bahinduke, abantu benshi bazibagira rya jambo ry'imfatiro z'isi. Wibutse abasigaye bose begereye ya ntebe, bitwaje intwaro zose, tuzamuke wa musozi wera. Ibihe bizashika abami bahinduke, abantu benshi bazibagira rya jambo ry'imfatiro. Wibutse abasigaye begereye bitwaje intwaro zose, tuzamuke wa musozi wera. Tuzamuke dukwe turi inkweto kuri wa musozi wera, twegera igicaniro dutanga ibitambo kuri wa musozi wera, wandikisha amateka y'ibihe bizaza kuri wa musozi wera, duhabwa indirimbo iyo tuzaririmba kuri wa musozi wera. Tuzamuke wa musozi wera. inshuti
muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose, mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi, abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje, ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza akanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza akanyinyegeza, kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutware ntabwo araguwe neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe nende jewe, ngo wewe jewe, ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa, ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakame, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera aravuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe?